nge perezida wa Kivu ngo se bandi kindi umuntu uzanyereka iyo letter banditse bavuga ko bashaka gusesa amasezerano azahinyereka mubabaze mubegere mubabaze iyo letter yanditswe ryari yandikiwe nde ninde wayanditse uze ni ibinyoma ni ibintu biri hanze gusa kandi nabo bikoresha turabizi ariko ntabwo duce intege twiza abaduteza itangazamakuru namwe murabazi ntibari ababa amafaranga ngo tuvuge se ariko ntabwo ariko bimeze ntabwo ariko bimeze ni ukuvuga ngo abanyamakuru bashobora kuba bahabwa amafaranga kugira ngo bagire uruhande bavuga nabyo abayabaha bakomeze bayabahe ariko njyewe nk'ubu muvuga ngo icyo bimaze amezi atatu idahemba muzanyumvishe ijwi ry'umukinnyi wa Kiyovu uvuga icyo kintu cyangwa ukirekera amatari ibyanyu mwivugira mbwire tumukinnyi kanaka yavuze ngo Kiyovu ntiramuhemba ntabwo bemerewe kujya mu itangazamakuru niba tutwaza two gutinda kubona ibijambo bihari muri kumanaginga mute kugira ngo abakinnyi babe bari mutima kugira ikirarane cy'ukwezi ntabwo ari ibintu biba biri too much ni ibintu bisanzwe muri football yacu hano ikipe ishobora kugira ikibazo ariko ibyo muvuga ngo ikipe imaze amezi atatu idahemba ntabwo ari ukuri ntabwo ariko bimeze ntabwo bakora ikwezi kwashize bataraguhembwa ibyo ni ibisanzwe turi kubimanaginga kandi bizagenda neza ariko perezida n'amakuru avuga yuko umugurama unagira abakinnyi ndetse unagira icyo mukora kuri ibyo bibazo byari maze iminsi bihari mu gihugu kubonana na ekipe kubonana n'abakinnyi ufite ekipe nka APR ibyo ni ibisanzwe uretse na APR n'izindi zose turabonana mbere y'uko bakina hari ibyo tuba tugomba kubabwira tuba mu briefing tubabwira uburyo bitwara kugira ngo turi kubasha kwegukana amanota atatu twabonanye nabo nk'uko bisanzwe n'uyu munsi nabonanye nabo turabonana kenshi ariko ibibazo bivanze bitangazamakuru ntabwo ariko bivuze muri Kiyovu muri rusange ubuzima muri Kiyovu ni ubusanzwe nk'indi kipe yose kandi murimo murayibona ikipe ikina gutya sifite icyo kibazo n'aya magambo ari hanze na speculations n'ababikora ndetse tubizi babyihishe inyuma ariko nta byacitse nta gikuba kiri muri Kiyovu abo babikora ni ikintu ko ari bantu oya babikora ni benshi na adversaire duhangana igikombe turi amakipe menshi ababikora ni benshi ariko biriho birakorwa ariko abaduteza itangazamakuru namwe murabazi ntibari ababa amafaranga ngo tuvuge se ariko ntabwo ariko bimeze ntabwo ariko bimeze ni ukuvuga ngo abanyamakuru bashobora kuba bahabwa amafaranga kugira ngo bagire uruhande bavuga nabyo abayabaha bakomeze bayabahe ariko njyewe nk'ubu muvuga ngo icyo bimaze amezi atatu idahemba muzanyumvishe ijwi ry'umukinnyi wa Kiyovu uvuga icyo kintu cyangwa ukirekera amatari ibyanyu mwivugira mbwire tumukinnyi kanaka yavuze ngo Kiyovu ntiramuhemba ntabwo bemerewe kujya mu itangazamakuru ndeye Kiyovu ni ekipe nini ni ekipe nkuru igomba kubahwa n'abayikina ntabwo mugeka ko umukinnyi yafata inisiyative yo kuba yatangaza amakuru ko abonye gutyo gusa hanyuma perezida ashyira umucyo ku bivugwa ko abakinnyi barimo bagomba bandikiye ubuyobozi babo ndetse na sefu babusaba gusesa amasezerano biha umucyo nabyo umuntu uzabona iyo letter bandikiye ninge perezida wa Kiyovu ngo se bandi kindi umuntu uzanyereka iyo letter banditse bavuga ko bashaka gusesa amasezerano azahinyereka mubabaze mubegere mubabaze iyo letter yanditswe ryari yandikiwe nde ninde wayanditse ibyo ni ibinyoma ni ibintu biri hanze gusa kandi nabo bikoresha turabizi ariko ntabwo duce intege twiza abantu batagitinga Kiyovu urabona guhinduka k'ubuyobozi muri Kiyovu byaratunguranye ndetse benshi ntibyatandaga ko byahinduka niko mbibona ariko hahindutse byinshi muri Kiyovu nkeka ko rero ari bamwe muri abo babyihishe inyuma byose ariko nta kibazo kiri muri Kiyovu hanyuma perezida uvuze ko nta byacitse muri Kiyovu ndetse n'ibyiriwe niba atari ukuri umukinnyi witwa sefu na mugunga yive kuki batajyanye n'abandi mu mwihero bakaza kujyayo iyo nyuma hari habaye ikihe kibazo sefu ikibazo cye yamuhamagaye ambwira ko atari buze kujya mu mwiherero ariko ari wazindukire kuko ni impamvu ze bwite yari afite mugunga yambwiye ko agiye kureba famiye ariko niyo mu gitondo ariwe hari samaya bose bari muri lokali nkatangazwa n'ibyo mbona byandikwa bamwe mu bivuguruza abandi mu byemezo ariko ntabwo ariko kuri mujye mwegera ubuyobozi bubasobanurira uko ibintu bimeze nta mukinnyi wafata uburenganzira muri Kiyovu ngo yigire uko ashaka ntabwo bishoboka ibyo ntabwo byasohoye Kiyovu ni club nini nta mukinnyi ufite ijambo kurusha Kiyovu uretse n'umukinnyi nanjye ntacyo ndi cyo ku buryo ntakwikomanga ku gatuza Kiyovu ni ikipe yo kubaha n'abayikinamo bagomba kuyubaha ibyo bintu rero nimwe mubivuga ntabwo ariko bimeze muri ekipe Merci Perezida. Murakoze cyane. Murakoze cyane. APR itakinnye na Kiyovu. Ahubwo yakinnye n'abasifuzi. Batwibye cyane batukaje. Reba iminota imwe bashyizeho. Reba ibyo abakinnyi ba Kiyovu baryamye. Ndabikwiye ko bashyira iminota imwe nayo nayirangije. Ariko ntabwo duhetse. Abakinnyi baryama. Bakamara iminota imwe tugira. Umwaka urangira basubira iwabo. Ni ukuri ni imana. Bagaragire.
Para ti, Cesina Dimas.